Silvestre, hari kindi urenzaho kuri 11. Iyo 11 rero cyangwa se yanyuzagamo. Agafata umuntu witwa Tadeo Ekada Shaiboub. Akegeza ku ruhanda kazana Taiba ari mu bitugu bya Mbaoma. Mugiye ramukasimbuje. Eh. Impinduka dushobora kuza kubona muri match zanzwe yamwimye umwanya umuntu witwa Taiba ngo si urwego rwa Peri umwitegure nawe yarakoreshejwe umuntu witwa Froje yakoresheje imyitozo ejo yisekera cyane Ramazan aho yagiye akoresha Taiba yabisikanaga mu gacipe ka kabiri Taiba yabisikanaga nande Taiba yabisikanaga nande na Shaiboub kuri Shaiboub akajya hanze niba ari umukinnyi wa Peri umeze neza ngo ni Shaiboub dari kintu mbonye mise mbonamo ni iki ahubwo Taiba nago Shaiboub yavamo nibishoboka ahubwo urumva no kugira ngo Mbaoma bashaka kuba tamwizeye Mbaoma niwe batizeye nuva ngo icyo giye uri yahitajya ku 10 urumva yahita koresha abantu babiri icyo giye uko byagenda kose Taiba yinjiye mu kibuga uvamo ni uhakavamo hagati ya Mbaoma n'umuntu bita Shaiboub lazima koresha abantu babiri kuko Shaiboub nubwo akina 10 buryo ariko azamukinisha nka ataka suti mwataka wa kabiri buryo kandi arabishoboye Shaiboub ni yavamo kuvamo ni yavamo ariko kujya wasirira ko muri Taiba ahubwo buriya nanjye namu prefera we n'umuntu bita Nick buriya naba prefera kurusha Mbaoma kubera ko bafite physique barihuta bazi gukombata cyane kandi yepera nayo irasabwa gukora pressing hari inyuma urango ifi uriyango ya Nick n'umwataka ngo ugoye gukufata aradirange urango aradirange cyane kumufata biragoye cyane pe kandi nka anta niba wibuka umukinyi witwaye Mabre Nsabimana afite technique aracenga kigira imbere imwe n'umwagatsina bitago by'umutwe ariko Mabre umukinyi umubangamira n'umukinyi umuhoraho umushyira ho mubiri kandi Mabre ntiyihuta nyine kugira ngo abantu bumve uburyo bihagaze 11 bari umwumva uburyo nyine bisaba ko Mbaoma yavamo hakajyamo ya Nike cyangwa Taiba 11 bari Lyon Sport n'indi yaye Kadim ijana ku ijana urucabana uwo ngo ntabwo twari kwiye kubatukuza ijana ku ijana tobere kuba tukubuye akimu bugingo gatatu ni akimu muri axe yakinye atrua umutoza yakinye atrua yo mwimerere bari ko sinzi mpamvu yatinze kubikora akaba yagiye kubikora kuri Sabimana Aimable uruhande rw'umuso iburyo mitima hagati yabo Mugisha François Master sisi ya match Masteriano niko namwitaga Masteriano that's why yakenewe muri apere ko bazana umuntu pressinga uwo ni Yannick ni Taiba afi nibyahinduka kuko bihagaze no urumva ita he Peri 11 nabo imbere yabo badefenseri batatu batanu ba Lyon Sport hari kana mugeroje na Kalisa Rashid bahagaze baringaniye barateganye ko bakini yo system ubundi harabora imbere yabo babiri Muhire Kevin na Tuguma nkari ya Madrid nta mwataka nyawe Muhire Kevin na Tuguma baruzuye ahubwo nibyo baruzuye cyabara harabura umwe harabura umwe nitayi ni bare harabura umwe nibyo ni bare ahubwo aho era system ko nabonye iyo kimishije babi kana mugeroje na Rashid Kevin mushyira nk'imbere yabagakira nka playmaker noneho ahubwo Arsene agasa nk'ukira nawe nk'umwataka we na bare Nibyo habura yego batatu bane yego batatu yego gatatu kane like Antonio ko uriya mutoza cyiza sima mu byatinze icyo namumenyeho cyambere namenye ko kinisha abadefenseri batatu nabwo nabugingo bagera imbere ahubwo uburyo bakoze system uburyo bitangiye abakinnyi bareyo abakinnyi bare bamwe ntago barimo barabyo kuko yayitangiye ejo nibwo bwa mbere yabakoresheje neza kuko gaso system ahantu igirira impungenge ejo nibwo bwa abakinnyi baba yumva kabango nimva hangaha ndi serumogo nkazamuka uyu ni unza harajyaho mitima yo kavaringa n'iryari bisaba ko abantu baba babizi sabe imana ya Mbaoma gukuvura bugingo akira aramukuvura ryari byagenze bite ese rashiri agira imbere ryari abakundiye iyo abakundiye abakinyi bakayiyumva muri nziza cyane ni nziza kuko mugiye mudafite umupira mu babarindwi ba defender ariko wasiri ni system ikinwa n'abakinyi bayumva yego nicyo kiri nicyo n'abakinyi bisaba kuvita abakinyi bayifitinga nicyo n'abakinyi bariyo bari kwibaza no gufata master uremereye akamushyira hagati yabandi nibyo master ntabwo yihuta umukinyi witwa Victor Moses muramwibuka muri Chelsea ku bwa Antonio Conte uwe n'umuntu witwa Alonso bakina ku ruware bize bigire Victor ibyo yose yarayumvaga cyane ariko nanone yaramushashishije iyo system utayumva dore impamvu iyi system mbonite y'ikibazo gikomeye ni nziza kuyitoza abakinnyi bakayiga bakayimenya kubera iki iyo abakinnyi bayitojwe ntibayimenye hitima ukagira ibyago ugahurura n'ikipe ikinisha impande ya Pierre Puefort yawe si Mediane
pwe foro ya APR ya APR ni kumande erego nabyoroshye pwe foro ya APR itima nababazubeki omborenga n'umuntu bita Christian kongeraho aba bantu baba winga iyo rohereza kazi wibuke ngo Serumogi yavuye hari ya itima iyo aperifite umediateri umunyabwenge ahita jugunya barahantu Serumogi avuye mu mugongo icyo gihe rero mitima urasabwa kwitonda bugingo nibaza musemaburu urasabwa kwitonda murewa ko ryo nyereye mu matsinda uri kunyumva itima ukuru biramere niyo yo nyereye sport mu matsinda ikindi kintu urumva matsinda niko iva minute ya kintu ikindi kintu abantu bacunga anje yabaga ari buryo ikindi kintu abantu bagomba kumva bakanakimenya neza abatoza babahanga bavuga ko umuntu kina gatatu gatanu kabiri cyangwa se gatatu kane gatatu uburyo bwiza bwo kuyica numuhanga wa kane kane kabiri umuhanga wa kane kane kabiri ni ushobora kurwana nayo ni kuvuga ngo umuntu uzi guhangana n'iyi system mwiza mwiza umuntu wese ushobora guhagarara muri kane kane kabiri akaba afite abahungu bayumva neza ashwanyaguza gatatu kane gatatu urumva ashwanyaguza gatatu gatanu kabiri arayica cyane nka barice ku ruhande umukinyi umwe mu bakira system y'abadefensere batatu yazamutse atanga umwanya atanga umwanya noneho muri ba defenseri batatu hari umujya gukuvura hari iyo bamunyuzeho muri axe habasegeye mu kinyo umwe gusa yego wenyine mwitonde cyo nufi yari babiri rero umwe ashobora gutsinda iyi Rayon Sports kwibona igitego biragoye nge nari babwije yagora abakinyi yagirite ifite abakinyi batanu ba defender noneho ikaba kandi nyine birumvikana ko Rayon Sports izabiri defender mwibuka ko mwibuka ko impano ya bugingo nyayo nuko ngo umushyize hano mu bintu bimugomushize mu bintu na Serumogi umushyize mu bintu ye haze ku defender mu gihe utamubwira ibyo ku defender barashyira pressure imbere kuri Arsene na Muhire Kevin na Chazbar da yigufita abantu batatu imbere bakubana igitego ariko ariko umutego urimo n'uyu nguye bugingo nibyo ni mwiza offensivement na Serumogi ariko APR par contre ifite abakinyi baba wingazi nabo bihuta n'abalfbeki mugiye baro bayijugunya imbere na nombre ngabwe ko yihuta bugingo kuzakora iyo rutu abo bakinyi nubwo bazamuka bibasaba no kugaruka ahubwo umutego naho ngahuri omborenga azamuka kandi bugingo adasaba ku defender ushobora kurya ibitego bitatu byihuse omborenga ni mwiza kuzamuka ariko bugingo umenye ngo ntashinzwe ku defender hari umuntu umukuvura inyuma ye nicyo kikubeshye icyo gice nurangara kuri bugingo baraza kumuha aho habaratsinda n'ese kazo abawe bigusaba kuvuga ngo omborenga arasaba gukina kabiri kazo kuzamuka neza ariko yibuka no kudako bugingo gera aba wing back muri system uruhare rwabo runini uruhe simbikubwiye te aba wing bari ku defender afite a defender 63 akazamuka 40 tubanze twumve kano kantu gakomeye cyane ko bigenda mu kibuga qualité PR na Lyon Sport equipe ifite qualité ni APR par rapport yari turakemera n'icyo tubanze tukemera n'icyo kintu wa siri turakemera ngo ndakubwira impamvu ntago mbiri hujana kwija ndakubwira impamvu ngenda ndagubwira impamvu nta kibazo abalufbeki beza muri champion y'u Rwanda n'aba APR abe Christian abe Mborenga bari hejuru ya Lyon Sport ari cyo Christian ari cyo cyane bugingo uri kubyumva ara muri experience Christian sezo ya mbere muri Christian nyinshi ndabyumva ariko ku musaruro bugingo w'uyu munsi experience turagujyana ibintu byose turagujyana ko cyera habaye none si uyu munsi bugingo w'uyu munsi nyine uyu munsi wafatana kwa kina nta mikino mishya afite nyine wafatana mu kina sumda vanze n'uza kuri gatatu ni mwiza ariko aracyari mutoya nta kintu Christian muje kidasanzwe katuvuga ko ari ku rwego rumwe ba. Oya, ndabimana wigwa muri umutego gutese bari kureka tubyemere. Umuntu afite imikino 100, undi afite imikino ingahe? Usurumva ibyo. Nyine ntacyo. Byose ni bihuye. Ko tutari ubare statistique ngo zo gutsinda ibitego na assist ntago tuzifite nibihuye. Imibare ntayo dufite. Nibihuye kuko umwe n'uwa equipe n'azana. Ariko ngende ndutora natora Christian. Abugingo no mukinyi mwiza w'ejo hazaza. Ariko igitekerezo cya gazo unacyo sinyi. Nta no buri wese afite uburenganzira bwo kuvuga ibyiwe. Ariko icyo mvuga ni iki? Nituza kureba aba bantu ko ari babiri b'abalfbeki ba pere. Umbore foro yabo arwana numwanya na pwe foro yabo Serumogi mu kipe Serumogi atigeza amagara umwe yabanje undi Serumogi atigeza amagara uwo muntu ni ndwakaze neza Serumogi ntigeza amagara abaze Serumogi suko ntari nabyibutse higeza amagara rwo nashinde bikurikira ariko mwishize barwanaga umwanya urumva ite Serumogi akiyovu ni mwiza ariko Serumogi ariyo ntabwo ameze neza baratandukanya abantu ko ari babiri nuva ngo aba bantu babarifubeke ba pere bombi turi kuvuga Christian na Umborenga pwe foro yabo suku defanda pwe foro yabo barataka babana chokora ku defanda nabo bakaba bakora makosa cyane cyane buri ya ku defanda nabo ari ibintu byabo urumva ite noneho bafata umongera aba bawinga babiri barafinda tuzi kuri vitesse ku muntu bita baka nuvuga ngo uko byagenda kose cyokora umutoza wa Lyon Sport hano ku rundi ruhande na namwemera rwose
nuvuga ngo kuba ufite bugingo akimuye mabara gahengamira yitima wagerageje kongera umubare abantu benshi bazaba arimo kudefanda yabi bumoso ni buryo kubera ko APR pwe fore yabo si median irasanzwe median yabo ariko izi kuruwari zabo naba bawinga babo nizo mbaraga za APR bivuze ngo serumogo ni pereka pereka ku muntu bita umurenge minota 90 muenderere kidogo nako umuntu bita Christian mu gihe cyose umurenge akomera ko Christian azamuka akazuba ra kidogo azahita yiboka ngo umuntu bita Christian n'umuntu bita barafinda bagiye kwata ku muntu umwe bagiye ku ruhande rw'umuntu umwe bivuze ngo buri wese systeme yakina muri abatoza igikomeye n'uburyo azayanima bitewe n'uburyo adverse z'abahagaze mu kibuga nicyo kizaba gikomeye timu abantu bamaze kugura amatike akakanya kuri habari zanje yego za ndani akakanya 50% bya Kigali Pele Stadium bimaze kuzura 50% yego byiza cyane akakanya uyu munsi nibwo abantu bari kugura amatike ari benshi njye ngukivuzaga nyo numva ko kwa gatano bazaba bashoje stade yuzuye akakanya rero amakuru ndi gukura muri systeme ejo sibwo amafaranga ari byongere ejo abantu baragura amafaranga abantu baragura ejo nibirindwi birindwi 10 mirongo amafaranga amakuyongera kwa ngo itiki ya 5 tubyibutsa abantu niba utaguze uyu munsi ejo ije bagiye kuri 7 abantu baragura itiki uyu munsi bavuye mu kazi ubwo rero abantu bagomba kugura tiki bakaraba baguze tiki aho kugira ngo uzayongereho 2 wayigura hakiri kare ariko 50% ubu huzuye ku mibare ku byo twavuga ku bya match wenda tunabisozaho nibyo barafinda na baka nabawinga nyine babanzamo ahubwo tubanze tubwe ngo nibo babanzamo nibo bafroje bakina nabi sanda yaramwanze ntakina ariko nabo ukeneye no kureba kuvuga ngo nibyo wenda bugingo yagira imbaraga nke na serumogo none se bawinga b'imibare yabihagaze iti muri championa mu mikino isanzwe hituranyumvura nkurikira ubundi bakana barafinda abo bahagaze bate mu mibare ndakumenyesha ko atari neza byemera ko bugingo yoroshye nari yoroshye bahagaze na kwa defanseri bahura nabo bagasogye yabwo wa mwana ugasogye kina kuri kabiri Magove na Arsene yavuye gicumbi Arsene na Axel ahubwo Axel none se arugorwa nabo bawinga hari abantu benshi b'abafana ba Pele batarakira gukurwamo na gasogi muri match ebyiri abo bawinga bari bahari barabyumva ni ikipe z'abanze mejo niyo banje bo kuri gasogi no kuvuga ngo ku mpande zombi hari kureba kuvuga ngo icyo nakwemera kuvuga ngo hari imbaraga nke wenda Pele ifite hari nizo Lyon Sport ifite iyi akoresha imbaraga nke ziyi ikabona igitego ariko ku mpande zose cyaje za Pele ndacyabonamo ikibazo gikomeye ni barashinda umaze igihe kinini cyane ushobora no gusimburwa nta kintu yakoze ni kwitonda reba kubanzamo buri match ushobora gusimburwa nta kintu yakoze bitewe kandi abo defanseri bamfashe badakomeye siza mane za Pele twamenyereza abaga uva mu mukino afite bitego assist menshi aragoranye na fatika siko bimeze nuko kwa kamura Pele ari mu kinyo amaze gukina match iminota myinshi ntaje yicara ni umuhungu wa Froji akine n'abazabanzamo aramwicaza se ubundi ashyiremo Ramazani ashyiremo Kategaya ashyiremo ndi Sanda ni umuwinga nicyo yazaniye aka dusoze wa Siri tubwire score gahunda Kenziman yatuzaniye gahunda niteye ubwoba Kenziman Kenziman mezute Karimu ariko abatoza amasegonda 10 abatoza batubabarire dukumbuye kuri match ya Pele na Rayon ni dusha ku defender ibintu bya 0-0 bya kimwe ariko muri faza rero muri faza rero yagendaga hanyuma rero score yishimiye kudutumira abafana twese ba Rayon Sport na ba Pele uyu wa gatandatu mbere y'umukino yari Nyamirambo akirikare baguteguriye fan zone iri hano muri parking ya stade ndahabona aba DJ 10 bagezwe muri Kigali umwe arabava kuri tante bo ajya hundi yava umwe ajya hundi ubwo ibyo kunywa nabyo ni byinshi zaba ari bato yego hanyuma tuzatsindira jezi za Rayon Sport baroze gukina icyo kurya kizaba gihari guhera saa 5 za mu gitondo ariko none n'abantu bari kujya kumbuga nkoranyambaga zacu score ragaleyo bari kubasha gutsindira amatiki ya VIP yo kuzareba match ushobora no kugera mu tubari twose twa score rayo mu gihugu hose ubundi ukabasha gutsindira ibihembo bitandukanye uri kwinywera score raga hari ikindi umubaza Kenziman ubwo tumutanze tubone nabwo dusorezaho ubwo guhera saa 5 n'ejo nzabubibutse saa 5 abantu batangira bagire muri fan zone